Nkaba naririmbiye umubyeyi wanjye, His Excellence Paul Kagame. Nkaba ndi hano, ngeze hano mba numva mfite amahoro kubera ko hano ni mu rugo. Dogita. N'ubutaka ubu ngubu ureba dukandagiyeho niho abakurambere banjye baryamye hano aha ngaha. Dr. Finally wongeye guperforminga muri Gen-Z Comedy. Iyo uperforminze mu Rwanda nzi ko hari ibyiyumvo ufite bitandukanye, ariko uyu munsi bitandukanye n'indi minsi, waje unambaye umupira uriho His Excellence Paul Kagame. Bisobanuye iki kuri wowe? Hanyuma performance y'uyu munsi igenze gute? Performance yanjye, performance yagenze neza. Nishimye cyane, n'abafana nabishimiye cyane. Hanyuma nk'uko ubizi, ahangaha ni mu rugo. Ndi guperforminga i Kigali, mu Rwanda hose mba ndi mu rugo. Aba ari ibyishimo cyane, ibyishimo birenze cyane. Hanyuma ikindi nacyo ahangaha, wambajije ikibazo cy'umupira wa perezida. His Excellence kuri njyewe ni intumwa y'Imana, kuri njyewe ni umubyeyi wacu, so njyewe mba mufite ku mutima, niyo mpamvu mba mwambaye buri munsi, buri munsi, yego. Usoza performance ukoresheje indirimbo n'ubundi wifashishije muri campaign. Ni n'indirimbo ivuga ibigwi His Excellence. Yego. Ni indirimbo wowe wabonye abantu bakiriye gute, surtout yuko Dr wakoze iriya ndirimbo mu gihe Uburundi, aho naho wabaye n'ubundi mu rugo handi, tutabanye neza, banza bitarakiriwe neza nkuko nabibonye ku mbuga nkoranyambaga. Ni indirimbo wabonye abantu bakiriye gute, surtout abo hakurya? Ntabwo yagize backlash nini? Ibyo ngewe ntacyo bitwaye kuri njyewe. Njyewe ndirimbiye His Excellence, Nyakubahwa Perezida Paul Kagame, mba ndirimbiye umubyeyi wanjye. Kuri njyewe ni umubyeyi wanjye kandi nta wundi mubyeyi mfite, ni we, you understand? So His Excellency Paul Kagame ni umubyeyi wanjye. Kumuririmbira nzahora muririmbira buri munsi. So uko babifashe, ababifashe neza cyangwa babifate nabi, ibyo ni ibyabo, ariko ngewe, kuri njyewe ngomba kuririmbira igihugu cyanjye. Njyewe ndi hano kubera ko abakurambere banjye bari hano. Dogita. Kubera ko abakurambere banjye bari hano, baryamye hano kuri ubu butaka, niyo mpamvu ndi hano. Kubera ko ndi Umunyarwanda, niyo mpamvu ndi hano mu Rwanda, yes. Hari ibitutsi, hari kwataka byabayeho nyuma y'uko iyi ndirimbo ibayeho? Of course, of course, aba contre six babaho buri munsi, aba contre six babaho. N'Imana ariyo Mana yaremye abantu barayishe. Yesu si bamwishe se? Yishwe na bande? Si abo yaremye? Yego. Abo yaremye si bo bamwishe? Yego. So ibyo bitutsi bajya bavuga, ibyo twebwe igitutsi, hari igitutsi urabona cyica umuntu se cyangwa Oya. Oya. Ibyo ntacyo bitwaye kuri njyewe. Ikiri ngombwa ni uko ndi mu rugo. Nkaba naririmbiye umubyeyi wanjye, His Excellence Paul Kagame. Nkaba ndi hano, ngeze hano mba numva mfite amahoro kubera ko hano ni mu rugo. Dogita. N'ubutaka ubu ngubu ureba dukandagiyeho niho abakurambere banjye baryamye hano aha ngaha. So I'm home, hano ni mu rugo, mba ndi mu rugo. Ibyo abantu bavuga byose ni ibyabo. Ntacyo bitwaye kuri njye. Yego. N'abandi umwanya, reka nkubaze n'iki ngiki: mu gihe watahaga mu minsi yashize, Yego. Umwe mu bantu bakwakiriye wanagufashe gusubiramo iriya ndirimbo, bwana Alain Muku, Imana ikomeze imwishimire, yitabye Imana. Ni iki byagusigiye ku mutima n'ibintu, donc comment kuri wowe? Wow. Ni akazi Imana iba, ni imipango y'Imana, mu Giswahili niko bajya bavuga, ni imipango y'Imana. Buriya umuntu atashye, abavandimwe, inshuti bararakara, of course bagomba kurakara, ariko nta kundi twabikora. Icyo twamusabira ni uko Imana yamwakira mu bwami bwayo, yes. Dr, igitaramo cyagenze neza. Mu by'ukuri abajene iki gitaramo nibo bakitabira ari benshi, indirimbo zawe mwazirimbanaga ijambo ku rindi. Ese nyuma y'iki gitaramo twakitega ko wenda wategura ikindi gitaramo bwa rendez-vous ya Dr Claude wenyine? Of course. Emi ureba aha ngaha, Emi ni umuntu twakoranye kuva kera. Emi ni umuntu wapangaga n'ibitaramo hariya kuri Université i Butare, twajyaga dukora ibitaramo hariya. Emi arabizi. Kandi Emi, ko ndi hano, ko turi kumwe na Emi hano, ndabizi neza ko Emi ni umuntu uzi gupanga ibintu by'amakonseri cyane. N'ejo bundi yapanze twahuriye i Burundi, apanze konseri ya The Ben, bari kumwe na The Ben. So ibitaramo bigomba kubaho. Ndi kumwe na manager hano, Emi niwe muntu twemera cyane, bizaba. Bigomba kuba tu, yego. Dogita. Yego. Ese urubatse? Se ufite abana bangahe? Mfite abana babiri. Yego, n'umudamu? Yego. Ese u Rwanda mu bintu bijyanye na performance cyangwa se ibintu by'imyidagaduro urubona basi rwaza mu myanya ingahe? Oya, u Rwanda rwarazamutse. Urebye mbere yaho n'ubu ngubu, ubona ko music yo mu Rwanda yazamutse cyane. Kandi kuzamuka ni ubuyobozi bwiza. So n'ubuyobozi bwiza buradufasha, umuziki ukazamuka. Yego. Asante.